imyaka maze imyaka nk'icumi n'itanu ndi kubona buri munsi bufite agakoni kawe akangako kasobanura iki cyangwa niki kuri wowe inkoni ngena nayo ni inkoni nahawe n'abakurambere b'iwacu nakoreye umuhango wo kwatirwa nkoreye umuhango wo guhabwa ijambo n'umuryango kugira ngo kera ijambo ryanjye nzarigeze kuba ari kure niyo mpamvu rinyura mu maradiyo rikanyura mu matelevision kugira ngo rishobore kukubaka isi y'ejo hazaza heza ariko umuhango rero sinashobora gutatura batanye kuko nabaga mu Burundi mu gihe cyahari harimo intambara nabaga mu Burundi bakeneye umene mu mabisi uvuga ati bangwe hagarikaho ntitumarane twicanye ntitwangane ntitwangazanye byari bikire yo korona tirwa akakorerwa umuhango kuba afite inkoni inyobora mu nzira nziza inyobora mu kuba intangarugero ku buryo mbega iyo nkoni Yes, this is Afrimax TV online. My name is Bakti. Uyu munsi Bakti nkaba na hisemo kuza gushaka umuntu umuhanzi wa kera uzwi yakoze ibintu byinshi cyane muri music industry mu Rwanda, I Burundi, ahantu henshi baba bamuzi cyane akaba yitwa Saidi Brother. Nimba wibuka indirimbo yitwa Yameza Menyo ngira ngo wabumuzi cyane. Ni umuntu wakoze reggae music mu gihe kinini cyane. Afite amateka akomeye cyane, afite story interested cyane. We must shakot na mushakishe kugira ngo tuyisangize nawe ikugereho ubashe kumva no kumenya maze yaza kwigisha ibintu byinshi bitandukanye. This is Afrimax TV online. Narakubwiye buri munsi ikintu ugomba gukora ni subscribe kugira ngo ukomeze kubona inkuru zacu nyinshi zitandukanye kandi za kwigisha ibintu byinshi bitandukanye. Saidi Brother nguyu hano bimeze gute bro? Safi sana. Welcome to Afrimax TV online. Yeah, hello everyone. Na fresh sana. Okay, wabanza gusuza abantu ariko mu ndirimbo kugira ngo bibutse ngo Saidi Brother n'uyu nguyu ndirimbo ze n'izingizi and everything. Yeah, thank you. Wa muhenzi umurava, we wahenzi ukeza, komeza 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 kandi komeza. Hingi mitima ya rubanda. Hingi mukuri mu bantu, hingi ubufura mu bantu, hingi ubutwari mu bantu, ino si yarahindutse yameza menyo, yameza yera. Yes, I. Yeah, yeah. Ni Saidi Brother bije kungora cyane gukora nawe interview kuko ni muremure cyane bigomba kureba gucenjira ariko it's all good. Yeah, bimeze gute bro? Long time. No, yes, ibintu bimeze neza. Ndashimiye cyane TV yaje kuturamutsa hano ikatusanga aho turi kugira ngo tuganire, tunabwire abareba television yacu n'iki kiganiro cy'abahanzi, amakuru, amateka y'ibyo twakoze mu myaka ishize muri reggae music. Tukatura abarasta b'abanyarwanda tuvuye mu bihugu bitandukanye, muri diaspora, i Burundi, mu Rwanda, Tanzania, Kenya, Belgium, Holland. Ariko ubu ngubu tukaba twishimiye cyane kuba turi iwacu mu Rwanda kandi tukaba turi kumwe na television abaje na benshi bakunda. Okay, straight up reka tubaze Saidi Brother n'umuntu uki kugira ngo abantu babashe kukumenya. Aje ndi umuhanzi w'umunyarwanda nitwa Ahishakiye Saidi Brother, nkaba ndi umuhanzi w'umunyarwanda wavukiye i Burundi. Navukiye mu muryango w'impunzi z'abanyarwanda 95 zabaga mu gihugu cy'u Burundi hanga hafi y'umupaka Ingozi, ariho nakuriye, ariho natangiriye na career yanjye ya music, hanyuma ntangiye gusohora aho rero i Burundi niho hantu namenyekanye cyane, nakoze indirimbo nyinshi cyane, sohora album zitandukanye, nkora ibitaramo mu gihugu cyose, nkora indirimbo abantu benshi cyane mu Burundi bazi yitwa Burikukiye ivugira kuri independence y'icyo gihugu, hanyuma sohora ya album yanjye Yameza Menyo ya Dar es Salaam, nayikoreye muri Soundcraft Studio na Enrico Figueredo, ndanamushimira cyane mu producer twakoranye Tanzania, hanyuma mvuyeyo ndaza mu Rwanda nsuhuza abavandimwe banjye b'abanyarwanda nanjye Burayi muri Belgique mara y'imyaka hafi 3-4 ndi Bruxelles mu bitaramo bitandukanye n'ubuzima, ariko nkumva umutima ukomanga, numva nshaka kubona u Rwanda, numva nshaka kuza mu Rwanda, numva nshaka gutura igihugu cy'abasogokuru abanyagukuru bacu, akaba ari ahantu mfite n'isano rikomeye u Rwanda, ariho nahise fata icyemezo cyo kuza mu Rwanda 2016. Okay, abantu benshi bazi ko wari ufite umugore w'umuzungu, ufite n'abana ngira ngo hanze, wabayeho n'igihe kinini cyane, nyuma byaje kugenda gute?
Ya, urumva mfite gende mu papa mukuru, mfite abana batatu, mfite umusore wanje mukuru afite imyaka 18, Prince Kim, mfite umukobwa afite imyaka 12, Maya, mfite iwacu Noa nabyaranye na Nura muzungukazi Belgique. Afite imyaka 8, 9 ubu ngubu deja yavutse 2010. Uwo n'umuryango wanje afite ako bafite album zanje 5 maze gusohora, n'ubu nkaba ndi muri studio nimo gukora izo ndirimbo, ariko maze kubona yuko ubuzima bw'iburayi butanyorohereza, numva avuga ikinyarwanda, mbona ntaririmba ndirimbira abazungu bare mutubare, nkabona bitashimishije, numva gashaka gusubira kandi muri gakondo, muri roots. Mfata icyemezo cyo kuza mu Rwanda, maze kuza mu Rwanda negera abayobozi bakuru bo muri ministere ya culture, ndabibwira mbabwira ko ndumuhanzi nyarwanda, ngira ni namahirwe meza nakirwa n'itorero ry'indatabigwi mu nkomeza mihigo y'abahanzi ryabaye inkumba ubwa mbere mu Rwanda 2016. Hariho twashoboye kubura n'abahanzi bose mu Rwanda, turagana nira turakora itorero, twiga indagaciro n'umuco nyarwanda na kirazira cy'umuco wacu. Aho ngaho rero niho nafatiye icyemezo ndi nkumba nyene yuko nifuza kujya gusura urubyiruko ruri mu kirwa cya Iwawa. Nkumva yuko kujya kubareba tukabana nabo, wenda ku bintu bimwe bimwe by'ibibazo umuntu yahuraga nabyo bya bigataba umuntu yakoreshaga bikamuvamo akaganiriza urubyiruko, ngira amahirwe ministere iranyemerera ya culture, ndayishimira, bashobora kunyakira neza bangeza mu kirwa cya Iwawa. Reka tugaruke inyuma gatoya kugira ngo ujye mu itorero byagenze gute, kandi ugeze mu itorero niwe umuntu watangaje abantu benshi kuko wahise wisabira kujya Iwawa. Umunsi wa nyuma itorero ririmo kurangira wahise wisabira ngo ngende ashaka kujya Iwawa. Niki cyaguteye kugira ngo wisabire? Nakomanzwe cyane mu mutima n'amagambo akomeye meza y'ubutore, y'ubuhizi, y'ubutwari, y'ubunyangamugayo yavugiwe muri iryo torero. Nicyo kintu cya mbere navuga cyankoze ku mutima ngeze mu Rwanda. Sinarize ko hari torero ry'igihugu aho abahanzi cyangwa se abayobozi bibegera urubyiruko cyangwa se inzego zitandukanye, baba ari abahinzi, baba abajournaliste, baba ari abahanzi, baba ari abantu bakora mu ma offices atandukanye, bakajya mu itorero bakigishwa umuco nyarwanda, bakigishwa indangagaciro na kirazira z'uwo muco wacu twese. Sasa numvise ibyiza byari mu itorero, numvaga ritashira, numvaga itorero ritarangira mu cyumweru kimwe twamazeyo. Hanyuma saba abayobozi bakuru yuko nifuza yuko hako ntaha mu rugo nakomereza Iwawa kugira ngo nifatanye n'imbaga y'urubyiruko iyo bagira ko 5000 icyo gihe bari bariyo. Numva rero ko itorero hari kintu cyanyubatsemo cyiza cyo gukunda igihugu no kumva yuko Rwanda koko twese dufite mu ruhare nk'abanyarwanda, uri wese guterera mu kubaka igihugu cyacu kugira ngo gitere imbere. Sasa wabitekereje gute kugira ngo usabe kujyayo? Numvaga bamwe barahatinyaga bavuga ngo Iwawa ngo n'ahantu ngo bakubita abanyeshuri bajyayo cyangwa se ngo bandi ngo bapfirayo, ariko numvaga ari ahantu urubyiruko rugororerwa, rukigishirizwa imyuga, rukigishirizwa indangagaciro n'umuco nyarwanda, bakigishwa gukunda igihugu, bakigishwa gukunda umubiri wawo, bakabarinda ingeso mbi z'ubujura n'ibikoresho ibiyobyabwenge byabaga bihari. Numvaga afite ayo matsiko, kandi ndashima cyane n'abayobozi bakuru b'icyo kigo harimo Nicolas Coordinateur n'abandi bayobozi bakora n'ahariya mu kirwa, uburyo banyakiriye n'uburyo nateramanye n'urwo rubyiruko n'impanuro nziza twagiye dusangira nabo, akaba ari ikintu kiza cyubatse kimwe mu bikomeye mu bunyarwanda bwanjye ubungubu mfitane. Abanyarwanda benshi cyangwa abajeni benshi iyo bababwiye ngo tujye kujyana Iwawa baratinya, bakumva ko bajye kubajyana ahantu habi cyane. Wewe ni gute wese ubitekereza, kandi mu bushake bwawe ukavuga ngo njyewe ndeka nijyaneyo njye kureba ubuzima bwawe? Ya, nibyo, urumva biba binagoye kuko kujya ahantu utazi, kandi ari hagati mu mazi atahandi hantu umuntu atemberera hahari, biba byo bitoroshe, byo yari decision ikomeye, ariko cyari ikintu cyashakaga. Numvaga ushaka kureka itabi, nkabona ntashaka kureka, ndi kumwe n'abashuti banjye bari nywa, nkumva ko ngiye ahandi hantu aho igihugu cyatateganirije urubyiruko ko kugororerwa hariya no gusubira mu buzima bundi no kubarinda ibyo byose bya no kubigisha mu kubavu ura no kubigisha imyuga yabateza imbere mu buzima bw'ejo hazaza.
Ha numvise ari ikintu cyiza mfata icyemezo gikomeye niwe nibwo bwa mbere bari babonye umunyeshuri yaje wa atafunzwe hanyuma baragakira ndakora cross ndaririmba ndabaravura numva yomeze neza wabayo igihe kingana gute kandi watubwiye ngo waretse itabi ni irihe tabi wakoreshaga cyangwa ni zihe droge wakoreshaga kugira ngo washakaga kuri relaxinga cyangwa kuri rehabilitatinga umutwe wawe uje iwawa utubwiye n'ubuzima wabayemo Okay, Jesse, nakoresha gasi nigeze nkoresha cocaine, sinigeze nkoresha heroin cyangwa se ibindi byo byabwenge bikomeye ariko ranywe gitabi ya ganja, ijya barasta bakoreshaga mu bikorwa byabo mu bihugu twabagamo ariko nkabanzi ko mu Rwanda bitemewe n'amategeko, umva rero neza ko mu kwishyira amaboko y'igihugu no gusaba yuko umuntu yabireka byashobora kubera urugero rwiza uwo ari we wese yumva yuko iwawa hashobora kumufasha kureka ibyo byabwenge atari agasho cyangwa se atari ahantu umuntu agira ubuzima bubi kuko ndebye ukungene navuye meze hari impinduka zikomeye cyane. Icyo rero ni kimwe mu bigaragaza yuko uko ugeze muri societe nyarwanda nk'ingi banyarwanda benshi batanze bumvaga brother mu Burundi, mu Tanzania, Kenya cyangwa se burayi nje mu Rwanda nagombaga kugendera muri gahunda yo kugaragaza ko nanjye nifuza kuba umwe mu bashobora gutera gufata ibuye ryubaka u Rwanda rwiza twese twifuza. Icyo rero cyabaye ikintu cyiza yabaye experience nziza nahamenye urubyiruko rwinshi nahamenye abayobozi batandukanye bazagusura urwo rubyiruko nahaboneye ba psychologue baza kwigisha urwo rubyiruko uburyo baza kwitwara bavuye muri icyo kirwa nkumva koko umunyeshuri wese uvuye hari afite gahunda nziza ashobora kwiteza imbere n'uwo mugayize hanyuma noneho akaba ingaruka nziza yo kubaka igihugu cyacu n'urubyiruko rufite imbaraga rufite ubushake rufite umwuga kandi rufite rukorera hamwe mu makoperative wabaye igihe kingana gute kandi ubuzima bwaho bwa rumeze gute nabaye umwaka muzima rehabilitation mara umwaka muzima hakaba harimo kwigisha imyuga entrepreneurship hakaba harimo kwiga kuguhinga hakaba harimo amamoto kwigisha abana gutwara za moto hakaba harimo gutega gitaramo nyarwanda hakaba harimo gukunda sport kugira ngo urubyiruko rukomeye n'amazi umwaka muzima kandi ndizera neza ko uwo mwaka hari ikintu cyiza wangire mu buzima bagufataga gute kuko abandi benshi bajyanyweyo ariko we ni umuntu wenyine mu mateka y'u Rwanda wigeze kwisabira kujyayo iwawa bagufataga gute abayobozi ariya abarimu n'abandi bose Bon urebye ntibyari byoroshye byo kuko uri hariya hariho gahunda ikirwa buri munyeshuri wese agenderaho ariyo kubyuka mu gitondo ari gukora isuku ari guteka ari kuvoma amazi yo gukoresha kugira ngo dushobe kumesa ibikoresho byacu dufite hariya harimo ayo mashuri yo kwiga iyo myuga itandukanye harimo icyo gitaramo nyarwanda inkera zose zahabaga mu kirwa nagerageza kuba nk'ubwo rubyiruko nkishyira hamwe nabo bakabona yuko koko naho ndumushitsi ariko ntari umushitsi wo ku ruhande ahubwo naje kwifatanya nabo muri ubwo buzima kandi bagaragaza isura nziza yo kugororwa n'igihugu kuko nta kindi gihugu muri East Africa cyangwa se maze kumva mu bihugu byacu gishobora gufata abana babajura cyangwa se abanyukoresha ibiyobyabwenge ngo babashakire gahunda ya leta igamije kubahindura igamije kubigisha igamije kubavura igamije kubatoza umuco mwiza nyarwanda ngo basubire kuba abantu bafite akamaro muri society Turacyari kumwe na Saidi Brother ubungubu yatubwiye story ndende cyane yo kujya iwawa yo kujya mu itorero kuva mu itorero akisabira kujya iwawa mu mateka y'u Rwanda niwe munyarwanda wenyine wigeze gukora icyo kintu kwisabira kujya hariya iwawa ariko inyuma yahangaho afite na story yo kujya mageragere muri prison nayo yayitubwiramo gatoya yagiyemo gute kandi byagenze gute inyuma yahangaho tuzaza gukomeza n'ibindi byinshi cyane muri Afrimax TV online Ya urumva rero amateka ni gutyo mera iyo umuntu avuye mu kirwa cya iwawa kenshi haba harimo no kwirinda inshuti mbi ikigare cyangwa se abantu batandukanye nuko waramaze gutozwa ariko maze kuva mu kirwa cya iwawa naraje muri quartier Nyamirambo ngeze mu bashuti banje bampaye indara hano nari nshikiye mu minsi ya mbere nkiza hahita haba umukwabo bafata abantu bose basanga hari harimo n'abakoresha ibindi byo byabwenge bitandukanye nisanga twese twajyanywe kugeza nisanze imageragere mageragere rero ni yari university yindi ikomeye cyane ko nahasanze abantu barenga 2007 bari aho ngaho
atato rero nkiyo nabonaga hari yari hari atabikorwa byinshi birimo ariko hakaba harimo activite zituma abafungwa nabo bagerageza kwiyokipa muri football muri music naho nti turatera ama turaririmba dukora ibitabo bitandukanye mu gasho turaganira nabakoze genocide mu Rwanda kuko je numvaga nshaka kubona umuntu umwe mu bantu baba barakoze genocide kugira ngo ambwire uko byagenze ko twari turi mu Rwanda sasa nahuye n'abasaza rero bakuze bari aho ngaho bamaze imyaka muri prison bagenda bambwira amateka yabo y'ukungene ibyago byabashikiye y'ukungene amapfa yabaye mu Rwanda nkumva hari ikintu kinini cyanjye cyanyigishije kandi no kumenya amateka y'u Rwanda neza y'igihugu cyanjye ngira Imana rero umwaka ndawukora neza ndawurangiza ndavayo mvuye yo noneho nkora muri association ya anti drug talented artists against drugs kugira ngo nshobe kugira inama koko bishoboka umurubyiruko wari we wese yaba yarakoresheje ibyo byabwenge ko byashoboka kabireka kandi akaba umuntu muzima yagiriye n'igihugu akamaro n'umuryango w'akamaro n'aya mafaranga yakoreshaga muri ibyo bintu byamuyobyaga bikamugira akamaro bigagira akamaro n'umuryango we hanyuma ubu ngubu fata umwanzuro noneho musha gusohora indirimbo ndu munyarwanda nakoze nshaka cyane uraza kuyumva ariko ndi kurategura amashusho ndu munyarwanda nka kondoro rwanda nkavuga ikinyarwanda ngatanga umuganda wo kuba ku Rwanda rwacu ni indirimbo nakoze yo kwerekana ko nishimiye kuba ari mu Rwanda kandi nifuza nanjye kuba ku Rwanda rusha rubereye umunyarwanda nanjye nka umuhanzi ubereye u Rwanda nkaba ni nkomeza mihigo mu ndatabigwi nkaba n'umurinzi w'umurage wa Gihanga nkafatanya none n'abandi bahanzi mu Rwanda kubaka society nziza y'abahanzi bazira n'ibyobyabwenge kuko ibintu byose iyo bigenze gutyo babitereka ku bahanzi ngo babikoresha ariko kenshi urebye si nabo gusa ahubwo hari n'abandi babikoresha bafite mu nyungu tutazi ariko tukifuza ko urubyiruko rwiza cyangwa se umuhanzi mwiza yaba afite image nziza y'umuntu udasinda y'umuntu utarara mu tubare y'umuntu w'intangarugero mu byo akora kugira ngo nibyo aririmba cyangwa se nazandirimbo se zigirire impact nziza societe ya Rwanda. Okay. Wakoresheje drugs igihe cy'imyaka ingahe kandi waziretse ubu ngumaze igihe kingana gute waretse gukoresha drugs? Urumva ko vyo imyaka rero icyo na 2006 ngeze hano nkagende iwa wankavayo nkaje mageragere nkampagaritse hari byinshi byahindutse hari imbaraga numva mu bizagarutse hari souffle hari composition hari inspiration hari nibindi bikorwa bitandukanye mu bahanzi tugira dukora nabo bituma noneho umuntu aba active noneho iyo myaka ikaba ituma wabivuyemo abera urugero rwiza wa wundi yabaswe nabyo yumva ko yamaze kubimbata yabyo ariko ntihebe yumva yuko hari igaruriro hari kintu cyamufasha hari igihugu cyamufasha kuva muri ibyo byabwenge mu akarika ibimutesha agaciro akaba umuhanzi ubera u Rwanda kandi na bwa bushake bwabyo ari bya nikotine ziba zimurimo zikamuvamo akaba umuhanzi mwiza kuko igihugu cyacu kibi twifuriza. Message yawe ku bahanzi babifuza cyangwa batekereza gukoresha droge kugira ngo bagaragare cyangwa baboneke nk'abahanzi bakwiriye wowe urababwira iki? Bo abahanzi nababwira yuko umva iyo ufite ubwenge ntiwabuyobya nkuko abayobozi bacu bakuru bivuga ubuyo ubwenge bwiza rero n'uburi muri smart mind. Smart mind ituma umuntu aba agira planification yani planification y'ubuzima bwe bw'ejo hazaza. Abahanzi rero bibaza yuko anyoye cocaine heroin cyangwa se drugs ariyo yose cyangwa inzoga nyinshi cyangwa se ibindi ari binini bya diazepam cyangwa se urumogi cyangwa se ibindi byose bishobora gutuma aririmba cyangwa se agaragara neza mu byo akora aba yibeshya cyane kuko dufite abahanzi bacu benshi baririmba gospel baririmba indirimbo z'Imana n'ahaza witeka baririmba reggae music baririmba soul baririmba indirimbo zitandukanye babyina gakondo bakina move kandi bakora ibikorwa iza atabyo byabyenge bakoresheje kumva ko nanjye nabwira urubyiruko rw'u Rwanda kandi nkunda ko bakwirinda cyane cyane ishatuma isura yabo igaragara nabi mu maso ya rubanda cyane cyane mu muryango wabo hanyuma ibihangano byacu bikaba imbarutso noneho y'amajyambere igatuma u Rwanda rwacu rutera imbere kuko ruzarukozwe n'abahanzi bafite imbaraga bafite ubwenge kandi birinda icyayobya ubwenge bwabo mu bihangano byabo. Ikibazo cya nyuma bibaye ngombwa bakagwa chance yo kuba minister waba minister wibiki urubyiruko cyangwa umuco?
kubera iki kuko nakunda urubyiruko cyane numva urubyiruko ari imbaraga z'u Rwanda aribo mizero meza y'ejo hazaza h'u Rwanda numva kubegera kubagira inama cyane cyane mfasha urubyiruko rwavuye wa kubashyira mu makoperative nkababwira ati mwishyire hamwe mukore project nkabafasha uburyo bakora projet uburyo bazigeza muri BDF mu mushinga witwa Turkit wo gufasha urubyiruko rwavuye wa rufite certificat ariko ikirangantego cya WDA kugira ngo bashobore kubona imfashanyo yatuma baronka ibikoresho by'ibanze yaba arababaje bakaronka ibikoresho yaba arabadozi bakaronka amamashini yaba arabamekanisi bakaronka ibikoresho by'ibanze byatuma bashobora koko gukunda umurimo gukunda umwuga kuko buri musore yakoze niho niyo mbarutso y'amajyambere niho n'igihugu gitera imbere ariko urusore abasore bakomeje kuba baryamye abandi bakaba bicaye aho ngaho bifumbereje bikora amaboko ngo nta kazi gari bakumva bagiye mu byobyabwenge abandi bakajya mu busambanyi abandi bakajya mu nzira zitari nziza tutatuko turatakaza imbaraga rero numva yuko mbaye minister w'urubyiruko narwegera cyane nkarwifuriza kurama nkagwifuriza gukomera nkagwifuriza kutayoba nkagwifuriza gutera imbere none ibyiza u Rwanda rugezeho nabo nyine bakabizamukana naho bakazaba urubyiruko koko rubereye u Rwanda rukabera na Afrika yose imyaka maze imyaka nk'15 ndi kubona buri munsi bufite agakoni kawe akangako kasobanura iki cyangwa ni iki kuri wowe inkoni ngena nayo ni inkoni inkoni nahawe n'abakurambere biwacu nakoreye umuhango wo kwatirwa nkoreye umuhango wo guhabwa ijambo n'umuryango kugira ngo kera ijambo ryanjye nzarigeze kuba ari kure niyo mpamvu rishinyura mu maradiyo rikanyura mu matelevision kugira ngo rishobe kukubaka isi y'ejo hazaza heza ariko umuhango rero sinashobora gutatura batanye kuko nabaga mu Burundi mu gihe cyahari harimo intambara nabaga mu Burundi bakeneye umene mu mabisi uvuga ati bangwe hagarikaho ntitumarane twicanye ntitwangane ntitwangazanye byari bikire yo korona tirwa nkakorerwa umuhango kuba afite inkoni inyobora mu nzira nziza inyobora mu kuba intangarugero ku buryo mbega iyo nkoni iyo nyifite ijambo vuze iyo niyo ndayitambukanye mba numva ndu munyarwanda wuzuye ese uremera ko ibyo byose biragukorera ibintu byawe bikagenda neza bitewe n'inkoni yawe no si mu nkoni ahubwo ni mu gisekuruza nkomokaho barabantu b'intore barabantu b'intwari barabantu babarashi barabantu babahigi barabantu bababumbyi barabantu babahinzi barabantu baborozi barabantu bakomeye bacuraga n'inkota bagacura imiheto bagacura imyambi barabakurambere bijunja n'ijambo batabaraga batatanye cyangwa se bakagoboka babanyuze kuho barabantu b'ineza uwo muco rero w'umuryango niwo nanjye narazwe kugira ngo nkomeze gukandagiza ikirenge mu cyabo nzaragisi ibereye abayituye ya mugusoza ndabona uri umuntu muremure cyane kandi tugitangira interview nahise mbivuga ko uyu munsi biraza kungora cyane kuko ndi kukurebera hejuru cyane ese iwanyu cyangwa wewe upima metero zingahe ninde muremure ugusumba iwanyu cyangwa mufite abandi barebare kugoye kukurusha ya je mfite metero ebyiri mfite metero ebyiri z'uburambuke nkaba ndi umunyarwanda mu muryango urebye neza mu gisekuruza cyanjye nkaba ari je sanu uri mugufi kuko basokuru banjye bo bari bitaruye cyane bari bagiraga metero ebyiri 20 metero ebyiri 30 bari abantu baramburutse ariko b'ibigango bafite imbaraga kandi bakoraga ibikorwa by'ingufu urabona ko nta n'inkweto basokuru bacu bambaraga icyo gihe rero no gutambuka ari munsi y'ikiganza cy'ikirenge wabonaga harimo kimeze mbega nka tapi y'inkweto kuri ibyo ndashimira Imana y'u Rwanda yaturemye kandi kaduha kuba turi tukiriho naho habaye genocide naho habaye ibyago byinshi ariko Imana ntiyazimije umuryango w'abana bayo tugakomeza rero kumva yuko ubumwe bwacu ubwiyunge bwacu ari bwo buzatuma noneho igihugu cyacu gikomeza gutera imbere nkaba nifurije abantu bari iwawa nabo nyine bareba kino kiganiro ndabasuhuza bose ndabifuriza amasomo meza hiyo bari abayimageragere nabo nyine twabanye nabo basaza ndabazi abakunda kuri ba televiziyo kugira ngo umwanya uburagende n'abasore bari hariya bamenye ko Imana ikugerageza kuko igukunda kandi iyo ugeragejwe na Yobu yaragerageje na Aburahamu yaragerageje na Yesu yaragerageje na Muhammad yaragerageje intumwa zose zagiye zihura n'ibibazo bitandukanye ariko bakomeza kwizera Imana ko ariyo nkuru kandi kwigarura
ukigaruka va mu bibi mu byo wakoraga bibi ukajya mu nzira nziza nibyo bigagaza imbaraga z'umugabo kuri byo rero ibihangano byanjye nibisha bikubira korwa mu studio ndi mu Rwanda nkumva ashaka kuzaterama mu ntara zose zitandukanye z'u Rwanda nkegera urubyiruko mu centre de jeunes nkegera itorero ryacu naryo nyene rigakomeza tukakomeza kuba turi kumwe naryo hafi ngiyango urubyiru abahanzi tugire rwa runana rw'urunani rutuma duhura tunaganira wenda mu bumwe bwacu hazavamo igisubije kumenya piratage imeze ite kuri marché noir uburyo black market indirimbo zacu zicuruzwa bimeze bite hanyuma ni industry ya music yacu ni hehe umuhanzi yashobora kuronka sponsors gukora ikorwa bye neza kubera iki mutubare hose umwe turimo turirimba indirimbo z'abandi atazacu turirimba ibyo bibazo byose twicaye hamwe nk'abahanzi ndizera ko tuzafata tuzabona igisubizo cyiza tugakora industry nziza y'abahanzi bakora ibikorwa biri product kwa kuri umuntu acura icumu nk'umuntu akora intebe abantu bakayicaraho nk'umuntu akora imodoka abantu bakayigenderamo n'umuhanzi agahanga ikintu cyazagirira akamaro abantu benshi cyarimwe ko nawe nyene personally bikamugirira akamaro bivanye n'imyitwarire myiza bivanye n'ibihangano n'amagambo meza avuga adasebanya atica ikinyarwanda cyiza cyacu dusagasira umuco wacu w'ururimi rwacu nyarwanda hanyuma abahanzi bose nabo nyene bari kubarane babwira ati mugira amahoro y'Imana vive la télévision.